nkababazwa n'ukuntu uyu munsi wa none bazi iruhande ngo baje kwibuka imiryango yanjye bishe bataransabye imbabazi. Yego. Icyo bintu rero birambabaza, n'abazareba iki kiganiro bazumve ko mbabaye, n'agahinda gakomeye ngendana. Nibareke kunzi iruhande rwo mu kwibuka baza kunkora mu gisebe, ejo batazabona mpitanye n'umuntu mu gitaramo cyo kwibuka bakanyita umusazi nkaho mfobya cyangwa se ko ndi umusazi usanzwe, cyangwa se ari ingengabitekerezo. Narihanganye imyaka igana gutyo, umunsi wa none bakaba ariho banshunga kandi baramazeho abantu banje bose. Bakaba barantwaye umuryango muri jenoside, bakaba barantwaye n'umuryango nibyariye. Yego. Uyu munsi wa none bakaza ngo baje kwibuka imiryango yanjye yishwe muri jenoside kandi aribo bayishe, ndetse harimo n'uwo mugore ndetse na se. Nka mama yishwe kuri 25 z'ukwa gatanu saa 10 za nimugoroba, n'abuzukuru be tata uko yarahagaze aho areba n'umugore wanjye ahagaze aho. Ntacyo bakoze ngo bamukize, kandi yicwaga n'imiryango nashatse. Ariko uyu munsi wa none baza kuntera isesemi ngo baje kwibuka. We wishe mama arangije bamaze no kumuhamba, aragenda ajya hejuru y'icyo bamuhambyemo yikura inguti ya kinyara hejuru. Ngo si ukubikoma, si ukubarwanya, bambabarire, sinabangana n'abakunda cyane kuko n'uyu munsi bamakazi bankoresha, ndetse ndabasaba n'akazi. Urumva, ahubwo navuze ko batibuka abo batangiye, abo bigiyeho. Mvuga ko batibuka abo bigiyeho, mvuga ko ndavuga nese kuki Papa Sava adashobora kwibuka nk'aba Nyagahene, ngo yibuke ba Samusuri, yibuke ba Kanyombya abakoresha. Kuko filimi ngerageza kureba za Papa Sava ntabwo mbona abo bantu, kandi n'abantu bamuhaye umurongo. Nubwo ari umunyabwenge yarize, ahita awuheraho. Uyu munsi wa none arazamuka, yarazamutse cyane, n'umusitare, n'umwe mu banyarwanda bakize bafite amafaranga kandi akuye muri filimi nyarwanda. Nkasa n'umugaya yuko abo bantu adakwiriye kubibagirwa. Uretse na Banyagahene na ba Samusure, natwe nk'aba Diaro babonaga dukina amarira y'urukundo bagatangara, tudakwiriye gukena kandi ziko dufite impano. Ahubwo ugasanga yego no kuba hari abandi yafashije ni byiza, ariko nkatwe ba mbere n'abanyarwanda bifuza batubuze, tukwiriye kugaragara muri ariya mafilime yabo yamamaye ku isi hose, bakavuga ati na ba Diaro Shenge ni byiza, dore bamenya yagaruye Diaro, nubwo nta kina buri munsi, ariko byibura nkajya ngira filime nagaragaramo, yenda nkagaragaramo muri filime ze nka rimwe mu cyumweru cyangwa byumweru bibiri, ariko ntituzime kandi aritwe twacanye uriya muriro. Twaciye inzira. Nicyo nabavuzeho rero ba Papa Sava nababamenya, ariko ubu ndashima Imana nubwo banyirengagije bakirengagiza nabo bose, ariko ngubu Kiramani yarantoraguye. Kiramani yarantoraguye, arabanza amafaranga yo kubanza kwiyestara, kwikenura, kugura imyenda myiza. Muzitegereze murebe, ndakina iriya myenda nambara nayikuye kwa Kiramani. Siyo yampaye amafaranga muri kontara twakoranye y'akazi ngiye kumukorera. Ndagenda nabanza ngura amakositime, ngura inkweto zihenze, mfite inkweto z'uruhu zihenze, mfite inkweto z'amaspress zihenze, kuko ndibuka ko hari spress ebyiri naguze nzigura 100,000. Ndibuka ko hari sandali naguze 60,000. Kubw'ibyo njya no mu rugo ndikenura aho nibera mu kageto kanje kangana ni studio yanyu. Mfite frate, mfite n'utundi n'umundi nari ndusanga ngo tumwe na tumwe, ariko ubona ko ari cyahindutse. Kiramani arambwira ati bwira amafaranga andika bije y'ibintu ukeneye ukazajya kunyinira filime ukeye umeze neza.
Yes, reka nsuze kandi nkwifuriza gukomeza kugubwa neza wowe tubana umunsi ku wundi mu biganiro bigiye bitandukanye tugenda tubagezaho. Nizere ko umeze neza cyane aho uherereye mu bice bigize igihugu cyacu, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse nawe uri burengerazuba, tutibagiwe nawe uri hagati mu mujyi wa Kigali. Komeza kugubwa neza cyane wowe uri muri East Africa, Africa hose muri rusange, nawe uri mu ntara yacu ya gatandatu y'aba diaspora. Ni iby'agaciro kuri wowe wamaze gukanda subscribe ku mbuga nkoranyambaga zacu zose dukoresha. Ni nacyo gihe ngo wowe utarakanda sub ubikore, tujye dukomeza kubana umunsi ku wundi mu biganiro tugenda tubagezaho. Nk'ibisanzwe kuri mikoro ya mbere ni Emi Kabaka nkuko dutuwe tubana, naho kuri technique ni Visual Chobi nkuko dutuwe tubana. Muramumenyereye ku mafoto meza cyangwa se ku kirori icyo ari cyo cyose waba ushaka gukoresha, wamuhamagara akaza akabigufashamo neza cyane. Uyu munsi wa none twagiriwe amahirwe yo kwakira umwe mu barigendi abantu benshi bakunze cyane muri sinema nyarwanda muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Niba wararebye sinema cyangwa se wararebye filime nyarwanda mu myaka yashize, ngire ngo uyu musaza cyangwa se uyu mupapa, sinzi niba akunda ko abantu bamwita umusaza, bamwe muri twebwe mu rubyiruko hari ubwo tujya twita abantu abasaza ugasanga arabikurenganyirije, ariko nkeka ko sinzi niba hari ubwo umuhaye agaciro cyangwa se icyubahiro, bamwe ugasanga arabyanze. Bamwita Diaro w'imvi z'uruyenzi, rwose imvi nkunda cyane rwose imvi rwose ubona ko zisa neza z'uruyenzi. Muramuzi mu mafilime agiye atandukanye, ariko n'uno munsi yamaze kwikorera icyitwa comeback, we yamaze kugaruka. Mumuzi mu mafilime atandukanye nk'abakurikiye filime yitwa Amarira y'urukundo cyangwa se Intare y'ingore, ngire ngo Diaro muramuzi cyane. Uraho neza papa wanjye? Muraho neza. Ntinze muri introduction, ariko ugomba ngira ngo mbanze sobanure icyitwa ibigwi byawe, ibigwi by'umu legend. Abashimiye nanjye nitwa koko Diaro. Amafilime yiswe Diaro riramfata. Yego. Ariko amazina asanzwe nitwa Musabyimana Charire. Musabyimana Charire. Nkomoka muri Gisagara. Muri Gisagara? Mu majyepfo. Gisagara hari ahepfo wacu mu majyepfo? Umurenge wa Kigembe. Hari Gisagara ejo bundi narindiyo rwose kuwa gatanu. No kwa gatatu ndumva. Twaravuye kwibuka hari ikansi. Yego, hari muri biriya bice narindiyo. Ati uragira utugikoko Diaro. Icyuma cy'ubutare. Ibintu rero mugiyemo ko byantwaye umwanya muremure. Bituma mbihari ku mwanya kugira ngo bidapfa ubusa. Yego. Birangira ndetse n'umugore anyangishira abana banjye 6 bose, arabanyangisha abantu ntwara rwose, amindura ubu mumeze nk'umuntu utarabyaye nk'ingumba. 6 mwabyaranye? Twabyaranye ndogeye abana babica umutima ndetse n'amarozi barayakoresheje, ku buryo abana nabanjye nta cyaha nabakoreye, ariko kubera kuburana na nyina babwira kwa badatabuka, babwira kwa ndi mubi, ibintu nk'ibyo. Ariko birangira na nyina ari hansaba imbabazi, ariko ndamubwira urukiko ko izo mbabazi yagomba kuzinsaba imanza zitaraba, cyangwa kansaba imbabazi imanza zigeze hagati. Ariko kuva turi kuri finale ku rubanza rwa nyuma, ntabwo yasaba imbabazi, ngomba ko izo mbabazi ziri mu rukundo. Yego. Ntabwo nibyo yifuje, niwe wandeze, si jye wamureze, ni mu bimuhe. Agende nubwo yantwaye abana abajyane, umwana uzumva ko ndise azagaruka tuzumvikana. Ariko kugeza umunsi imyaka ishize yarimo 13, nta n'umwana umpamagara, nta n'umbwira ko yabyaye, ubu mfite abuzukuru ntazi. Imyaka 13 irashize mu bana bawe bose uko ari 6. Kuva icyo gihe bagenda nta n'umwe urakuvugisha? Nta n'umwe uramvugisha. Nise abana ni igiki naba narakoreye umwana ku buryo umwana adashobora kubyara. Mfite nk'umukobwa w'imfura byaye 3, mfite umuhungu umukurikira byaye 2,
mfite n'umukobwa imfura ya gatatu byaye rimwe ariko nta n'umwe ndumva yambwiye ati papa twaraye tubyaye ibyo ntibihagije kubivugira umubyeyi nubwo yaba hari icyo yakukoshereje yego iryo jambo sinjya ryumva noneho n'abakwe banjye nabo barabaroze umukwe akagombye kuza yasanga mu muryango hari intambara agaharanira kuzijyamo kuzihosha iryo jambo ntaryo ndumva mu makwe kuko umukwe wa mbere amaze nk'imyaka hafi 8 ashatse umukobwa wanjye ntabwo bigeze bagutumira reka ahubwo usanga bavumira ku gahera nayo cyakoze ni imivumo bishakira yego kuko gihe nta n'umwe nigeze mpemukira kuko n'uwo muhungu abakwe banjye nta invitation nigeze mbona mu makwe bakoranye n'abana banjye amakwe akaba bakambika abandi babyeyi ingofero ndaho nta kumbwira ngo nze mu kirori cy'abana wigeze unabujyamo nkubwira ko ubwa mbere bashyize abadaso ku muhanda ngo ninza bamfate umurenge wa Tumba hari i Butare hari itumba ngo ninza bamfate bamfunga kuko bumvaga ko bakoze amakosa ubona bakora ubukwe bw'umwana wanjye ndiho mpari ariko bakabimpisha bagashyira abadaso ku muhanda ngo ninza bahite baza guhembwa bantera amapingu ngo bamfunge ubukwe burangire mfunze bakuziza iki abadayimoni nyine kuko bumvaga ko ndi buze guserera kuko ntabwo bikwiriye kugira ngo umuntu agutware umwana atagukwereye cyangwa se nubwo atagukwera atakubwiye sinzi igihe babonaniye sinzi igihe bafatiye irembo sinzi igihe basabiye nkumva ngo byaraye bibaye mu bwihisho yego birangira gutyo nibera mu mibabaro imeze gutyo ariko nihaye gahunda yo kwiyakira yego kuko hari n'abandi batagira abana hari ababuze abana muri jenoside bariyakira ariko ababyeyi babo bararokoka yego nanjye rero mbabazwa nyine n'ukuntu ibyo bintu nanabikorewe muri jenoside kandi nkabikorerwa n'imiryango nashatsemo kugeza n'ubwo mama bamwishe kuri 25 z'ukwa gatanu nta ngombwa kugira ngo icyo kintu mbivugeho kuko n'ubundi turi mu minsi yo kwibuka yego turacyari mu minsi ijana mama yicwa n'umuryango nashatsemo badatabukwe yicwa na umuryango wanjye wicwa n'abo babaye baramubanje afite imwe n'umugore wanjye yego kwaba se wabo n'abandi nibo bakoze iyo kipe yo kuza kurimbura iwacu yego baraza bararimbura ariko ikintu cyambabaje nuko batigeze badusaba imbabazi kandi uzi ko umuco nyarwanda habaho gusaba imbabazi abo bahemukiye muri jenoside imbabazi bigeze bansaba ahubwo bakomeje kunyatsaho umuriro wo kugira ngo umukobwa w'abasuzugure anyibe asahure ajyane imitungo iwabo yego birangira banyenesheje biturutse ubwo n'ubundi niba biri kumvikana neza byabaga biturutse ku moko ni ku moko urebye kuko mbere tugishakana kuko twashakanye 9/3 kwezi kwa 9 tukundanye nta kibazo kuko ingengabitekerezo yari iriho ariko itarajya ahagaragara aho tumariye gushakanira jenoside ihitiwe twakomeje kubana kuko twari abakristo ariko imiryango yabo itabishaka nubwo rero bankorera ibyo barabirangiza banyicira abantu ariko ikintu kijya kimbabaza nuko bajya baza kunshunga ngo baje kumfasha kwibuka kandi aribo babishe batarigeze badusabana imbabazi bari kugukina ku mubyimba ibyo bintu birambabaza nkareba icyo nakora mu gihe cyo kwibuka kikanyunira yego ibaza abantu bakwiciye abantu ntibagusaba imbabazi kandi niyo gahunda leta yacu igenderaho kandi ngusabye imbabazi kandi nyuma bakangaho ibitero byo kunsenyera no kunyangisha abana banjye bakaba barantwaye umuryango muri jenoside bakaba barantwaye n'umuryango nibyariye yego uyu munsi none bakaza ngo baje kwibuka imiryango yanjye yishwe muri jenoside kandi aribo bayishe ndetse harimo n'uwo mugore ndetse na se nka mama yishwe kuri 25 z'ukwa gatanu saa 10 za nimugoroba n'abuzukuru be tata ubwo yarahagaze aho areba n'umugore wanjye ahagaze aho ntacyo bakoze yego ngo bamukize kandi yicwaga n'imiryango nashatse
ariko uyu munsi wa none baza kuntera isesemi ngo baje kwibuka, nkumva ahubwo gihe sinzi nkashaka icyo gukora kikanyobera. ariko nyine ubu uyu mwaka ariko niyemeje kuzabigeza mu buyobozi yego bw'akarere cyangwa mu bwayibuka yego bakangira inama, kuko kwihangana birananira. Nk'umwaka ushize nabakubise amaso, nahise ngwa muri koma, barangije kwibuka ikansi igiyewe ndyamye, hari ibyumba biba badateguriye yego, ndetse mbasha no gutuma bamwe ndababwira ngo mubwire bariya bantu mu gihe bataradusaba imbabazi yego n'ibyo badukoreye, biza kuntera agahinda no kunshunga, dore ko bamwe ari n'abana byabaye ari abana barokoka ari abana, inkoni twebwe bakuru twakubitwaga muri iyo minsi bo ntibayizi. ese ubona waba urenganya abo bana niba baza kudwibutsa baba ari abana? Ntabwo ndavuga abana bo mu muryango wanjye warokotse. Yego. Uburo nkabaha umurongo nkababwira niba ari abantu baraduhemukiye, ariko mu by'ukuri imbabazi twarazitanze. Ariko buri umuntu atanga imbabazi ku bazimusabye. Kuki bariya abantu batigira inama ngo badusabe imbabazi n'ibyo badukoreye, kugeza kuri uyu munsi none bakaba ariho baducaho n'abana nibyariye. Yego. Nkaba nibana mu nzu ntagira umwana, narabyaye abana 6, muzabagira inama yenda mwebwe mba mubasha kuvugana nabo, bakazakora ikintu ko nta tegeko rigihana, bakateranya imiryango yabo, natwe tukagenda bagakora umuhango wo kudusaba imbabazi. Ariko kuza kwibuka gutya banshunga bangira gutya, yego, banandeba bakamwenyura banseka, njye numva nahita nsarira aho ngaho. Yego, kwihangana. Rero sinzi icyo nzakora kugira ngo abo bantu mwanya bataradusaba imbabazi boye kuguma kuza kunkina ku mubyimba. Umuryango dufite ubuyobozi bwiza buriya buzagira uko bugenda bukemura. Ariko se ntabwo bigeze bagezwa imbere y'inkiko gacaca? Bigeze bagezwa imbere y'inkiko gacaca? Urabona ibintu by'inkiko gacaca byarabaye birarangira, ariko mu by'ukuri nk'iwacu yego bakorotiriye inkiko gacaca, yewe hari amadosiye yanjye ataraburanishwa, ariko kubera kuburanishwa n'abantu n'ubundi batanyiyumvamo, bagumaga ayo madosiye kuyasubiza inyuma. Kuko ndibuka nka dosiye y'umuryango nashatsemo ari babona avugaga ntabwo yigeze igerwaho. Dosiye y'umugore witwaga Cecilia, umugore wa Donald, ntabwo yigeze iburanishwa. Yego. Wishe mama arangije bamaze no kumuhamba, aragenda ajya hejuru y'icyo bamuhambyemo, yikura inguti ya kinyara hejuru ngo abe yuri inguti yakuriya nyina bihagarika abadamu. Bamaze kumutama arengeje y'igitaka n'abuzukuru be, aragenda kinyara hejuru ngo siwe wahera. Kandi ikintu cyambabaje, mama yari umubyeyi wabyazaga ababyeyi, urabizi kera amavuriro atarabaho menshi. Yego. Hari ababyeyi bari bafite impano zo kubyaza, ikibazo bakikirangiriza mu rugo. Yego. Mama yaramaze kumubyaza imbyaro zigera kuri 4, mama yarabyazaga. Yego. Ariko ikintu cyambabaje nuko bamaze kumwica akicwa n'umugabo we n'abandi bo mu muryango, kuko umugabo we ni umwe mu babaye baramubange babada kwa bavindimwe na data bukwe kwa base wabo. Yego. Bamaze kumurenzaho igitaka nyine bajya hejuru, amyara hejuru, n'izo mbyaro zose yamubyaje, urumva. Yego. Ndetse amaze no gupfa niwe wari babaye inyambere yo gusenya no gusahura no gutwara ibiti n'amategura n'ibiki, no kurwanira mu myaka. Icyo gihe imyaka yasaga n'igiye kwera, ari amasaka ari ibishyimbo, basahura bajyana iwabo. Ariko uyu munsi wa none ayo madosiye bakorotiriye izo dosiye basa n'abazihishe. Yego. Ubwo rero nabuze icyo nakora, ko abantu barakidegembya. Izo ngo uyu munsi uracyasaba ubutabera? Uyu munsi wa none mbonye ubutabera, abo bantu nabajyana mu rukiko nkabarega ibyaha bankoreye, kuko nabo ubwabo barabyemera kandi byabaye ku mugaragaro, n'abagenzi babo babashe kubihanirwa babisabiye n'imbabazi, babibemeza. Ariko abo bose baraje ngo baje kwibuka uwo bishe bamunyara hejuru, bamaze kumushyingura aho ngaho. Ndibuka ko mama mu kumwica bamutaye mu kino, bamaze kumuca ibitsi,
bamutemye iriya mitsi yo ku gitsinsino nubwo bari bamaze kumuha amafuni ariko n'imitsi y'intuze barayitemye na data buko ari aho ahubwo yogagiza cyane. nyuma yo kumukubita amafuni bafashe imipanga bakajya batema ibi nka kurya batema nk'ini ibinono. urumva n'uwo mugore wanjye bahagaze hejuru areba ntakora kandi atemagurwa na ba se wabo na ba se na basaza be, abitwa Badonati, abitwa Bashariya, abitwa Babizumuremyi, Bariyasi, abo bose bari abanyabyenda, Bakaniziyo, ba Zayasi, ba Matayo, abo bose bari basaza be na ba se wabo. ariko barabikora barabirangiza. uyu munsi banara kumva ngo baje kwibuka abantu banjye bakoreye ubwo bufindo. iyo mbibonye ndakomereka cyane, wihangane ntabura icyo nkora. ariko noneho uyu mwaka ho ko bimaze kumurengera, ndashaka agiye kuzahamagara meya nkabimubwira, cyangwa se nkajya muri Nyanza hari icyicaro cy'abacitse ku icumu nkabibaganiriza, nubwo njya ngerayo nkabibaganiriza n'ubundi, ariko bimaze gufata intera ku buryo nshobora gucumura, nshobora gukora icyaha mu kwibuka kitanturutseho kubera guta umutwe cyo kwihorera. kuko imiryango yanjye barayishe barayirangiza, nabo mbashije kubyara babanciyeho, ariko mu kwibuka bakaza ngo kwibuka abana banjye bampema, abandi bambonamo nk'ikigoryi kiri aho, kuko abana banjye nubwo banyibagiwe bigezaho, ariko n'amaroza arimo. kuko nta mwana wanjye iyo nkunda abana, nta mwana wanjye nigeze ntuka, nta mwana wanjye nakubitaga, ahubwo nyine niwe bakubitaga, ugasanga turanabipfa. ndamwihaniza ngo ntukankubitira abana, akavuga ngo ndabamusuzuguza, nkavuga ngo ntukankubitira abana, kuko abana yagukoshereje wambwira nkamuhanura nkamwihanira, ariko ntukankubitira abana. ntabwo nababyariye kubakubita, ntabwo ari ingoma zo ku kiliziya bavuza ku munsi wa Noheli cyangwa wa Pasika. ariko abo bana bafashe iya mbere yo kunyanga. abana bawe se twihuse, urumva nibyo jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 irabaye, ariko kubw'intwari z'igihugu cyacu ingabo za RPF inkotanyi ziza kuyihagarika. yego, nyuma yaho se madamu nyirabukwe we cyangwa se mama wawe wishwe areba ndetse akicwa n'umuryango we, byaje kugenda gute kugira ngo mwongere musubirane? urabona twebwe jenoside yabaye turabarakore, turabarakore basenga cyane. ubwo jenoside irangiye nabashije kwihanganira ibyambayeho, nkomeza kubana n'uwo mugore, ntabibaho ibyambayeho n'ibyo bankoreye. kuko twasomerwaga amagambo avuga ngo guhora ni ukw'Imana, ariko mu by'ukuri sinahoye, ahubwo jyewe nemeye kubana nabo ntabibaho ibyo bankoreye, nemera kubihanganira. ariko gacaca ibaye kwihanganira kutarega abantu bampemukiye ntibyankundiye. nubwo ari cyo cyigisho nahabwaga cyane n'umugore wanjye, ambwira ngo nimbihorere, guhora no kw'Imana. nabwo noneho ubuyobozi bushyirwaho n'Imana, ntabwo ari ukumporera, ni amategeko y'igihugu, kandi rino ku isi hose, kandi itegeko rirakurikizwa. nimba habayeho gacaca ngo tuvuge abakoze gacaca n'abampemukiye bakanyicira abantu, icyo ni icyaha se? nimba ari icyaha kizabazwe leta yashyizweho aya mategeko yo gukiranura abagiriye n'aba bandi, ariko giye ngomba ngo babane mu mahoro. narabavuze rero, nkimara kubavuga ni naho inzangano zatangiye. babona ko ntari kumwe nabo, babona ko ndi umugome, bibagirwa ubugome bo bakoze. babona ko ntagombaga kubashinja nubwo bankoze mu nda, ko nagombaga kubihorera nkarenzaho, ariko igihe ntibyari kunkundira. narabashinje rero, bamwe barabafunga, andi basaba imbabazi, n'abandi n'ubu bamwe baracyafunze, bitewe n'ibyo nabonye. kuko jyewe iwacu bahagoze kuri 25 z'ukwa gatanu, kuvuga ngo guhera jenoside itangira
ibyabaga byose narabirebaga. yego nari mfite abasore abitwa ba Madiringi, abitwa ba Bernard na ba Reveriyani n'abandi bageraga bankoreraga uburinzi mu rugo, yego kandi twari dushyikiwe na konsiye w'iwacu. konsiye wacu witwaga Siboniyo, nubwo jenoside yabaye ariko wabonaga atabishaka kwiba, yego arusha imbaraga n'akarere ibyo twitaga amakomine, ariko we akagerageza kudefanda mu rugo iwacu, kuko yakundaga mama cyane, kuko mama inzoga zarashyaga niho yazijyanaga kuzisengerera, amukunda cyane. yego ndetse natwe tukitwa nk'ababyara ba Siboniyo Veniste. yasaga nk'aho ari mushiki w'uwo mukonseye. yego umukonseye akomeza gushyiraho uburinzi, akomeza kubasobanurira ko mama ari umukecuru akuze, ko Karori ari we jye, ari inkotanyi, navukiye aho iby'inkotanyi ziriho zirwanira mu Ruhengeri na hehe ntabizi. yego ati rwose iyi miryango muyihorere. byaje kugeza aho rero we bamuganza abo iyo miryango yanjye. ntabwo nigeze mpekurwa n'abantu bo hirya. ni umuryango nashatse witwaga Abiru. yego kugeza ubwo bajya kwa Siboniyaho baramubwira ati kwa Tereza turabica, twebwe leta izabitubaza. bamurusha amajwi, bamurusha induru n'intambara, baramanuka barabikora. yego ariko Imana irandinda mbasha gutoroka nk'uko abandi batorokaga. ubwo rero icyo narindiho ni icyo ngicyo, ni agahinda mfite. nariyakiriye nk'uko n'abandi bacitse ku icumu biyakiriye, ndiyakira nk'uko n'abandi bakorewe biriya byaha biyakiriye, ariko jyewe nariyakiriye biranga, kubera uko kunkina ku mubyimba k'uyu munsi wa none batigeze badusaba imbabazi ngo bigaye, bavuga bati mwadushatsemo ariko turabahemukira, mwadushatsemo tubateranye n'umugore n'abana bawe batwara. uyu munsi wa none tubabarire tubana amahoro. ariko uyu munsi wa none ndakazwa n'amagambo bajya bampamagara bakambwira kuri telefone, nkarakazwa no guhura mu nzira ntihagire n'unansuhuza n'inihitira yenda nagiye nk'Ibutare, nkababazwa n'ukuntu bahagurutse muri izo nkiko bandega ibinyoma n'ibiki byose ngo dutandukane n'umukobwa wabo. nkababazwa n'ukuntu uyu munsi wa none bazi iruhande ngo baje kwibuka imiryango yanjye bishe bataransabye imbabazi. ibyo bintu birambabaza. n'abazareba iki kiganiro bazumve ko mbabaye, kuko jyewe nk'uwo mugore yo mureba n'imanza yanshyizemo zikandisha igihe gikomeye, abantu bakanambura n'abafana banjye bakambura. kugeza uyu munsi wa none akaba yarankoreye ibya mfurambe nk'ibyo byo mu ntambara byo muri jenoside, ndetse n'abana banjye akabanyangisha akabantwara. uyu munsi wa none nkaba ntaraterura umwuzukuru mu ntoki zanjye. uyu munsi wa none nkaba ntahejya ko ugira umwana mpemba yabyaye. uyu munsi wa none hagira umwana wanzanira umwana aje kwerekana abana kwa se, umwana kwa se. ni agahinda gakomeye ngendana. nibareke kunza iruhande rwo mu kwibuka, baza kunkora mu gisebe, ejo batazabona mpitanye n'umuntu mu gitaramo cyo kwibuka bakanyita umusazi nk'aho mfobya, cyangwa se ko ndi umusazi usanzwe, cyangwa se ari ingengabitekerezo, narihanganye imyaka igana gutyo. umunsi wa none bakaba ariho banshunga kandi baramazeho abantu banjye bose. hari umuntu ushobora kuba akurikiye iki kiganiro, wenda akagufata nk'aho ari wowe ushobora kuba ufite ikibazo, kuko hari uwakibaza ati se Diyaro kubyara abana 6 ukababyarana n'umugore, ariko abana bose akaburamo n'umwe uzakumva, akagenda bose bakagenda, umugore akabatwara. hari ushobora kuba ati umusaza ashobora kuba atarashobotse. nyine abantu naba yego. kandi ikindi burya nko muri iyi myaka aho tugezemo, ni imyaka ubwira umuntu ntakumve. ni imyaka ubwira umuntu ntakumve. yego. yanakumva akakumva amasegonde make, ubundi ugasanga yavuye muri bimwe wamubwiye agomba kukumvamo. kuvuga ngo ese wavuga gutyo yavuga ko nashatse umugore ntakeneye umugore. ese yavuga gutyo avuga ko nashatse ntakeneye umugore, twasazana mu busaza bwanjye. yego. ntibinejeje se abasaza basazanye n'abagore babo? biranejeje cyane. ubu si uyu munsi kubona ndi jyenyine nibyo binejeje.
wapi nkaba nshimishijwe n'ibyo uyu munsi wa none abashaka kuvuga gutyo kuba ntagira umwana ni inda nini ngira ikibazo gikomeye kandi ko abana banjye bamaze kuba bakuru banihahira imba yenda ari inda nini y'abasaza bafite ingo naba ntaragize inda nini guhera muri 94 twashakaniyemo umwana wa mbere twamubyaye 9 kandi mu kwezi kwa gatandatu ku itariki 26 kuva icyo gihe twarabanye kuza kugera 2016 niho abana batatu ba mbere bavuye mu rugo iwanjye aho nabaga cumbitse basanga nyina ese kugeza 2016 nayo kuba ndi umuntu w'inda nini nkaba nyitunze abo bana wapi ese ubwo abo bana batandatu nabyaye sinabareresheje amaboko yanjye nyina nta kazi yagiraga nta mashuri yagiraga ntaki yari umuntu waho ngaho ntacyo akora abana banjye yarabashoreye abajyana kwa bagiti bajya kunsebya kuri Big Town yewe ukurikiye hari ibiganiro abantu benshi barabibonye kubona umubyeyi umugore afata abana akabumvisha ko bagomba kujya kuri Big Town bakajya kunsebya yego ubu nk'abo bantu bavuga nyine hari ababivuga no kuri Big Town barabivugaga ariko abo ngabo ni babandi nyine badashobotse badashobora kumva akababaro k'umuntu badashobora kumva ese ni yihe nyungu ibaho mu buzima bw'umuntu muri iyi si y'akanya gato tubamwo iruta umugore n'abana ni yihe nawe nk'umunyamakuru ni yihe nyungu ishimisha umugabo uretse kuba afite umugore mwiza n'abana beza babana ikintu cya mbere gishimisha ni umuryango no umuryango wishima ese kubona ngize imyaka hafi 60 ntagira umuryango uri nyakamwe ndi nyakamwe nimesera kenda nitekera igikoma nitekero two kurya iyo miruhugiye natinyuka nkayiraga washaka kuvuga ko ari gihe udashobotse ariko bazabivuga no muri commentaire bazabikubwira yego bazabyandika bati buriya nuko twumvise umuntu ariko muzajya kuri Big Town yego muzabibona kuna abana batinyuka bakansebye bakamvuga bakangaragura uyu munsi wa none ariko jewe nta kibi nigeze nkorera abana banjye nta kibi nigeze nkorera umugore wanjye ahubwo ni babagore bajya gushaka bagiye ari ngira tubiri avuga ngo nidukora ibintu bikaboneka tuzabigabana ibyo ngibyo urabizi ko ariko bimeze kandi ibyo yakoze byarabaye ariko nagenda beho nanjye mbeho ariko icyo mubwira ntazagaruke kunshunga no kunshinyagurira mu kwibuka mu gihe atarateranya se na nyina n'imiryango banyiciye arabazi bariho bamwe ntibaraba saza ntibapfuye ngo baze kunsaba imbabazi twiyunge dusabane imbabazi icyo gihimba kitarabaho biza kunyina ku mubyimba binyina ku mubyimba kandi nk'umunyamakuru ungira inama wumve ko ibyo bintu bikwiriye twarababaye bikomeye abantu barebwaga n'iriya jenoside twarababaye bikomeye twarababajwe twaratemaguwe twabonye aho batema abantu wowe ukabavamo ku bw'amahirwe y'Imana twatambutse imirambo ya bene wacu myinshi binongeyeho dutangiye kubashyingura mu cyubahiro twongera kubabona kuko twatangiye gushyingura mu cyubahiro hatarashira nk'amezi 6 FPR ibohoye igihugu bamwe twabavanagaho babarunze barabarengeje hitaka ukimubona isura ye ukibona imyenda ye n'umubiri we ukikomeye ukiri ku magufa yiwe kavuga uyu nguyu ni Bosco mfite nk'ababyara banjye Bosco naramwiboneye hari ikansi hagati y'amashuri aho bari babashyize Prosper naramwiboneye murumuna we Vicente naramwiboneye
higeze guturika ikisasu mu isoko ry'Ubutare baracuruzaga kiramushwanyaguza ariko arivuza arakira. Naramwiboneye bamukuyemo imyenda yambaraga gisirimu yari umucuruzi. Umurambo we twabukuyemo igisigarwa kiwe cy'umubiri kikiri cyose. Nama y'amasaso yagiye atobora n'umubiri w'ukigaragara. Yego. Ndavuga ngo Innocent yitwaga Innocent. Yego. Twarababonaga. Ibyo byose ni ibintu byo kubabara twababajwe. Ariko umunsi wa none umuntu warukuriye kugaruka gucyorunga kubabaza. Ese mbu umuntu yaragukoreye jenoside akaba ataragusabye imbabazi. Ndetse n'agacaci kabitaramugezeho ku benshi bahari mu gihugu bakoze jenoside kandi gacaci itabagezeho. Ariko ni yenda bariho bafasha kwiyoberanya byibura bakigira gutya bakagondeka ijosi nk'umuberanya ntube wamenya icyo yakoze. Ariko gihe bazi ko nababonaga n'amaso yanjye. Yego. Ariko umunsi wa none bakaza ngo baje kwibuka umuryango wanjye batemaguye bataye mu musarani. Iyo mbibonye niburira igisubizo. Hari umuntu wakurikiye iki kiganiro ushobora kwibaza ati se Diaro nibyo urababaye ariko nanone unihangane. Hari umuntu ushobora kwibaza ati se iyo famiye uwo muryango baramutse bateranye bakaza gusaba imbabazi, uri tayari kuba abo bantu wabaha imbabazi? None se ko ari ijambo twabwiwe na perezida wacu. Perezida wacu niwe wahagaritse jenoside. Yego. N'ingabo ze. Inkotanyi. Sibyo? Arangije habaho gacaca. Turaburana n'abakoze jenoside. Yego. Barayitsindirwa. Iryo ni itegeko ryavaga ku mukuru w'igihugu. Yego. Twumva ko aturenganuye kubera ibyo twakorewe. Nyuma aravuga ati rero kugira ngo tugire igihugu cy'amahoro yaratuganirije habeho kwiyunga. Reka habeho kwiyunga n'ababahemukiye. Mu by'ukuri imyaka bashifunzwe nabo ntibishimye. Kandi bakoze jenoside bashutswe na leta mbi yaririho. Mwakwihanganye. Ndibuka ijambo yaravuze ngo uno muti urarura. Uno umuti. Yego. Wo kubabarirana nabo badukoreye jenoside. Yavuze ati no muti urarura urasharira. Yego. Ariko ni ngombwa ngo muwumwe. Kuko niho igihugu kizagira amahoro. Niho kizagira ubumwe n'ubwiyunge. Yego. Twasanze umuntu waturwanyiriye intambara mu karengane twamyemo twavukiyemo gahagarika jenoside akageza muri icyo gihe cyo kugira ngo dusabane atari hatugira inama mbi. Ntitwapfuye kubyakira ako kanya. Yego. Ariko twaravuze tuti kuva ari perezida wacu buriya afite n'igisubizo apre nyuma. Yego. Hari igisubizo cyiza buriya we yabonye gishobora kandi koko twarakibonye. Yego. Abantu tumara gusabana imbabazi tukamara kuva mu Bahutu n'Abatutsi n'Abatwa tukaba umunyarwanda. Hari umusaruro pe igihugu cyabonye turakibona. Yego. Turashakana turashyingiranwa n'abana bacu n'abasukuru bacu gutyo. Yego. Ariko mbere siko byari biri. Twari tukimeze gutya dusa n'abarebana nabo. Ariko ubwo boto indimi zabo basabye imbabazi. Yego. Twabonye koko nabo ko bohejwe twemera kubababarira naho batanga ubuhamya bwiza baca bugufi basaba imbabazi. Yego. Ubu igihugu ubona ko turi mu gihugu cyiza. Turi mu gihugu cyiza kandi gifite iterambere. Turiteza imbere. Yego. Ntimusangira n'umuntu ngo ujye kumubirindura ngo wibaze ngo dusangira ni muntu ki. Yego. Turahurira muri bare, tugahurira mu bukwe, tugahurira mu mashyirahamwe. Abana bari kwiga bicaranye. Baricarana. Yego. Barabona inzego nta rwose pe ikintu kitwa moko kimwe. Twese turi bene Kanyarwanda. Diaro uyu munsi urahangaha nk'umwe mu bakinnyi cyangwa se mu barigendi ba sinema nyarwanda, ariko se nyuma yo guca muri ibyo bibazo byose uciye mu mage ibyo byose bigiye biba wagiye ubivugaho, ariko se waje kwisanga gute muri sinema nyarwanda? Yakoze yewe ubundi yewe muri icyiciro cya kabiri tugiyemo
ariko ubundi yewe nabayeho numva agomba kuba umuntu w'umusitari ugomba kumenyekana nubwo izina sitari ryari ritaravugwa mu myaka yacu mu busore bwacu, ariko nabayeho ngomba kumva nabyirukiye cyangwa navukiye mu miryango ikennye. Ntabwo twari dukennye cyane, ariko kubera n'aho twari dutuye twari nk'abakene, ko twari dutuye kure y'umujyi cyane wa Butare, kuko aho twari dutuye twarebaga Akanyaru nko mu birometero 15 uri Burundi, mu misozi y'u Burundi twabaga tuyireba gutyo. Ubwo rero numvaga kuzakurira mu bukene ntabishaka jewe, kandi n'amashuri ntayo nari mfite kuko nize amashuri yisumbuye ane yonyine birananira, kubera ko n'icyo gihe nta buntu wayigaga utari umukire cyangwa se utari uwo bashaka, kuko mu mashuri habagamo ingengabitekerezo cyane. Ubwo rero naje kumva ngomba kuba umusiporutifu, nkakina umupira nari nkuzi, kumva nawe umuririmbyi nari nzi kuririmba, n'ubu ndabizi ndi no muri korari, ariko numvaga ngomba kuba umuntu igihangange w'ikirangirire uzamenywa n'abantu. Niko byagenze, kuko namaze jenoside irangiye itaraba najyaga gusiganwa ku magare mu makomine, bakansiga igare rishaje ibiki, ariko jenoside irangiye natangiye noneho kujya mu bintu byo gusiganwa ku magare nk'umwuga, nshaka ko ngomba kubigira n'umwuga ukantunga. Ubu natangiye gusiganwa ku magare mu 96, mba umuhanga, nsohokera n'u Rwanda, njya hanze mu bihugu byo hanze. Ari igare? Nitwe twatangije Tour du Rwanda ku itariki 5/8/2001. 2001 uvuye Gisagara ara hasi uraje ugeze i Kigali. Gisagara navuye nza ku Butare mu mujyi ari Itumba, ndetse ibintu byo gusiganwa nabikoraga mbitumba. Umuhanga, kursi ya mbere nabaye wa 6, ndi kumwe n'abakinnyi b'igihugu bakomeye bakinaga mbere ya jenoside. Kursi ya kabiri mbu wa 4, kursi ya 3 mbu wa mbere. Nkomeza kuba uwa mbere guhera muri za 98. Nari umusitari ukomeye mu gihugu, mbu wa mbere kuko ndibuka 99 tujya Afurika y'Epfo, Perezida Paul Kagame yari visi perezida, yadusanze no ku kibuga cy'indege aza kudusezera no kutwifuriza kuzatsinda. Twari tugira gutura amakipe ya volleyball, basket, box na karate na atletisme no gusiganwa ku magare. Simbye gato rero aho ngaho nabaye umusitari cyamamare, ndavuga ku maradiyo igare. Ariko nza gukora agista 2001, nivuza umwaka ndabyibuha, nakinaga mfite ibiro 65. Ubwo nivuje umwaka ndabyiwangera mu biro 80, kubera kudakina maze koroherwa nkora imyitozo, ibiro byanga kugabanuka, nsigara ibiro 71. Nasuye mu igare 2003, ariko igare rikananira haterera kuko nari ndemereye, atambika nkajyana n'abandi, ariko haterera bakansiga. Ntangira kubona umwanya wa 10, wa 9, wa 8, wa 7, wa 6, ariko amatape rimwe na rimwe nkayafata, kuko nabarushaga imbaraga zikomeye cyane, nkatambika ko ndibuka twigeze kuva ku Gisenyi batubwira ko imbere ya prefecture y'umujyi wa Ruhengeri hari tape y'ibihumbi 100. Twaturutse za Ntuzi yogiyo tuza mu mujyi mu Ruhengeri, dushigaje nk'ibirometero 8, ntangira kujya gushaka ya tape, ntageze mbaze kubasiga itape ndayifata. Ubwo rero uko nabogiye muri filime, reka turebe ariho tujya. Nagiye muri filime uko nari maze kujya ndeba amafilime yo hanze, mbona aba Bebe Police, mbona ba Rambo, ariko cyane nkariba zo muri Afurika, nkabona ko nanjye nabishobora. Narasengaga ndetse ndanabirota, ijwi rirambwira ryamenye n'umugore turanatandukana, namutangaho n'umugabo, ijwi rirambwira ngo mpawe impano y'ubuhanzi. Bwira umugore ndamukangura ngo numva ijwi rimbwiye ngo mpawe impano y'ubuhanzi. Hashize nk'icyumweru riragaruka,
yego bimbwira kwa kundi ndabimubwira. Hari ikindi kimwe noneho mbona ndi muri studio ngo ibihangano byanjye biriho bisohoka, mbona amasede kuriya twabaningaga ku masede. yego Ubwo rero nagiye gufatisha filime ahantu mpura n'umugabo witwa Emmanuel twakinanye Marira y'urukundo witwa Saido. Ndababwira nti igihe biriya nabishobora, ariko arambwira ati hari groupe rero turiho dukora turaburamo umugabo ungana nawe, uzaze kuwa kabiri tujyaneyo muri repetition, nibagushima uzakorane natwe. yego Barateguye iriya filime y'Amarira y'urukundo, ngiyo baranshima, Amarira y'urukundo dutangira gukorana ama repetition. yego Dukora igice cya mbere kiraryoha, nitwa Diaro, Yego. icya kabiri n'icya gatatu byageze mu bice bitatu, maze kuba icyamamare, maze kumenyekana. hari yahitukuye mu igare. Yego. yego Tugeze ku gice cya gatandatu niho twakinye iriya yitwa Intare y'Ingore. Intare y'Ingore nayo nyikina neza, nitwa Simoni. yego Filime iraryoha, icyamamare muri filime nyarwanda. Umaze gukina filime nyinshi ku buryo hari n'izo ndeba nkibaza aho nazikeneye hakanyobera. Uretse ko twagize mu gihe yo kwibuka cyanuze cya corona, yego bikagenda buhoro, ariko naho twakineyemo iyitwa Sarumfuna. Tuyikina neza irakundwa. Nuko twari tuyiteranije igihe na Mutoni n'undi mugabo umwe witwa Cyprien, ariko ntihabaho kumvikana. Cyprien uwo ngo ntaze kudukamerera, akajya mu birori bindi by'amakwe, yari afitemo akazi kenshi cyane mu gukamera. Turumvikana turavuga tuti byiza reka tuyigurishe, udashobora zikorera. Twayigurishe cano mu 600 ko yari yaramonetize, yatangiye no kuzanaho amafaranga. Ubu rero ndiho ndakinira kwa Kiramani. Kiramani niwe wamfashe, bakurikiye Kiramani Empire. yego N'izindi ari hasohora muri iyi minsi zitwa Mukadata, ibazibona kandi baranazireba, kwanza batangiye kumbona. hari amagambo mu minsi ishize uherutse gutangaza usa nkaho wikoma uwitwa Bamenya, uvuga ko aba Bamenya ari bamwe mu bantu mwasava, uvuga ko uwitwa Papa Sava ashobora kuba asa nkaho yirengagije bamwe mu bo mwagiye mukorana igihe cya kera, atigeze yakifuza ko mwagaruka mu bintu bye. Nanone ukamushinja ko ari umwe mu bantu batazamura urwego ngo yegereze urubyiruko cyangwa se abajene bakiri bato. Bamwe bati uyu musaza ashobora kuba ashaje yanduranya, cyangwa se ari akandi gahita aje gushaka mu bundi buryo. Yego aho ngaho nta gusaza nanduranya, kuko ndacyashoboye kwicira inshuro, ntawe nsabiriza. Umunsi ndafite perime yanjye, ndacyatwara, ntabwo leta irampagarika ku buryo ntaba ntatwara imodoka cyangwa ipikipiki, cyane ko wifitiye na moto yawe rwose. Ariko nashatse kuvuga ibintu biriho kugira ngo n'abo bantu nkabamenya rwose. Ni umugabo nkunda cyane, ari mu bantu twatangiranye poromosiyo imwe, dukinana amafilime, ndetse hari n'igihe yanampamagaraga akambwira ati hari twakunda gukina filime zerekeranye n'ibidukikije, akambwira tuzaze gukina. Ndibuka hari niyo twakinanye dukinira za Gahanga. Yego ariko ikintu nabavuzeho si ukubanga, bambabarire, cyangwa se n'abafana babo bambabarire. Ni n'abagabo bifashije, sinabasuzugura, kuko uyu munsi wa none bankoresha, bampa n'akazi, kandi bazakurikire no mu bindi biganiro nakunze gukora. Iyo bambaje bati nk'uyu munsi wa none, iyo ukurikiye nk'abantu b'abasitari bakina filime, bona wagira uwa mbere n'uwa kabiri n'uwa kangahe, ni bande? Mvuga Papa Sava. Ko Papa Sava ni umuhanga wo gukina filime, agira umwete, arakora cyane, ntabwo rero namusuzugura cyangwa umusebye. Ahubwo nashatse kubavugaho nk'abantu batibuka abo batangiranye cyangwa babakiriye. Bari Papa Sava ari muri promosiyo ya kabiri, kuko promosiyo ya gatatu, kuko promosiyo ya mbere ni y'abakanyombya n'abasamusure n'abanyagahene n'abariya banzovu, buriya baraturuta. Promosiyo ya kabiri ni ya twe igiwe n'aba Fabiola n'aba Manzi n'aba Mutoni
poromosiyo ya gatatu tukiri mu ya kabiri nabamenye bamenya ari muri poromosiyo ya kabiri ngo numwe mu bantu binjiye muri sinema ari abana rwose yari agasore k'ingimbi keza kagwa neza kandi n'ubu wamenya ubona ko ari umugabo ugwa neza afite umutima mwiza cyane rwose yego kuko ni n'umuyisilamu buryo bamenya ari muri poromosiyo yacu twaje dusanga abakanyombye bamaze hafi umwaka batangiye bamenya twaratangiranye n'abagasasira bariya barukana ihene nabo twaratangiranye bakina muri za Kigali si Kigoma n'aba Ismail Papa Sava rero ari muri poromosiyo ya gatatu poromosiyo ya gatatu idukurikira ariko ku buryo tutamurusha igihe kirekire tumurushaho nk'imyaka 2 bakanyombya bamurusha nk'imyaka 3 yaje rero asanga bakanyombya Papa Sava barakinana ikindi buka ko icyo gihe yafishinye filime nibuka neza ariko apikina ari umupfumu Papa Sava akina ari umupfumu arabiryoshya cyane burya n'umuhanga wo gukina icyo navuze rero cyane si ukubikoma si ukubarwanya bambabarire sinabangana n'abakunda cyane kuko n'uyu munsi bamakazi bankoresha ndetse ndabasaba n'akazi urumva ahubwo navuze ko batibuka abo batangiye abo bigiyeho mvuga ko batibuka abo bigiyeho mvuga ko ndavuga nese kuki Papa Sava adashobora kwibuka nk'aba Nyagahene ngo yibuke ba Samusuri yibuke ba Kanyombya abakoresha kuko filime ngerageza kureba za Papa Sava ntabwo mbona abo bantu kandi n'abantu bamuhaye umurongo nubwo ari umunyabwenge yarize ahita awuheraho uyu munsi wa none arazamuka yarazamutse cyane n'umusitare n'umwe mu banyarwanda bakize bafite amafaranga kandi akuye muri filime nyarwanda nkasa n'umugaya yuko abo bantu adakwiriye kubibagirwa uretse n'abanyagahene n'abasamusure natwe nk'abadiyaro babonaga dukina amarira y'urukundo bagatangara tudakwiriye gukena kandi ziko dufite impano ahubwo ugasanga yego no kuba hari abandi yafashije ni byiza ariko nkatwe bambere n'abanyarwanda bifuza batubuze tukwiriye kugaragara muri ariya mafilime yabo yamamaye ku isi hose bakavuga ati n'aba Diaro Shenge ni byiza dore bamenya yagaruye Diaro nubwo nta kina buri munsi ariko byibura nkajya ngira filime nagaragaramo yenda nkagaragaramo muri filime ze nka rimwe mu cyumweru cyangwa byumweru 2 ariko ntituzime kandi ari twe twacanye uriya muriro twaciye inzira nicyo nabavuzeho rero ba Papa Sava nababamenya ariko ubu ndashima Imana nubwo banyirengagije bakirengagiza nabo bose ariko ngubu Kiramani yarantoraguye Kiramani yarantoraguye arabanza amafaranga yo kubanza kwiyestara kwikenura kugura imyenda myiza muzitegereze murebe ndakina iriya myenda nambara nayikuye kwa Kiramani siyo yampaye amafaranga muri kontara twakoranye yakazi ngiye kumukorera ndagenda nabanza ngura amakostime ngura inkweto zihenze mfite inkweto z'uruhu zihenze mfite inkweto z'amaspress zihenze ko ndibuka ko ari spress 2 naguze nzigura 1,100 ndibuka ko ari sandali naguze 60,000 kubw'ibyo njya no mu rugo ndikenura aho nibera mu kageto kanje kangana ni studio yanyu mfite frate mfite n'utundi n'umundi nari ndusanga ngo tumwe na tumwe ariko ubona ko ari cyahindutse Kiramani arambwiye ati bwira amafaranga andika bije y'ibintu ukeneye ukazajya kunyinira filime ukeye umeze neza ndayimubwira niho nahise nguramo aka telefone kitwa Gogo Pixel buri gukoresha Pixel nawe karahenze Pixel nimwe muri telefone zihenze zigira n'ishusho nziza cyane yego sibyo n'ubu dushusho turimo n'abature barabona ko ari udushusho buri gukoresha imbuga nkoranyambaga cyane ubwo Kiramani yarantoraguye abona ko nari mfite impano nubwo hari utundi filime twa magendo nikiniraga ku ruhande bakamamagara utwo 20,20 30 bakatumpa nkataha ariko Kiramani arareba asanga nkwiriye guhabwa akazi kandi gahora ubona Kiramani
ari iki kintu atandukaniyeho n'abo babamenya wari ubanje kuvuga ndetse na ba Papa Sava bose nibyo ni amazina manini muri sinema nyarwanda kuko Kiramani ubona ko urwego amaze kugeraho ari kuri level iri hejuru ariko ubona ari iki Kiramani atandukaniyeho n'abamenya atandukaniyeho nanone na ba Papa Sava. none se Kiramani bose turababona tukanabaverifiya cyane nkatwe turiho dukuraho tugira impano yo gupima ukareba umuntu ukamenya n'uko ateye n'ibyo atekereza rwose. Yego icyo nakubwira itandukano Kiramani itandukaniyeho n'abareba abagabo Kiramani nta ishyaragira abandi bukaba bagira amashyari batarigira ahubwo bazaryihane. Nturese ubu ni ukuvuga ko wakorana n'umuntu ukamuzamura akakwibagirwa agakira akaba mirenge akakwibagirwa kuguza gukoresha byibura ngo aguhe ibyo 50 kandi abiha abandi. Amashyari simvuga kuri bari bakinyi bonyine giye maze gupima no mu Rwanda dufite ikigero cy'amashyari kiri hejuru. Oni ishyari ryari imisi kirahari rwose. Ndari bivuze ishyari turafite amashyari kuko usanga 50%. Yego cyangwa 60%. Nta ugirira neza undi ngo azayimwiture. Nta rwose pe kandi n'abankurikira barebe mu bantu bamye bafasha. Yego Uzare ko hari umuntu ufasha wagera hariya wowe byasubira hasi yazamutse ukara kongera kukwibuka. Ntiyongera no kuguhamagara no kuri telefone. Nta nagusura. Ahubwo yifuza ko wajya hasi ugahera hasi kuri. Kandi abanyeshyari ntabwo bakunda kubona imigisha nubwo imigisha itondagira uwishaka ariko umugisha Rwanda yaravuze ngo tondagira icyo ntavuze. Oya Yego utondagira uwushaka harya aho yashatse kubyica. Yego ariko umugisha ishobora kuza ukakugeraho urumuruzi wararose abantu warabamaze. Yego ariko umugisha ukagutondagira. Ariko ni 50% ku yindi 50 rwose ujya hasi kubera kuba ufite ibintu by'ishyari. Kuko ishyari ni ikintu kibi. Yego Ishyari niryo ryatumye Kayini yica Abeli. Muri umuntu we bavukana bose ibere rimwe. Yego Ariko iyo dukurikiranye Bibiliya ntabwo tujya tumenya Kayini akimara gusubiza Imana ngo umbaza muri umuna wanjye ndamushinzwe. Kuva uwo munsi Yego Kayini nawamenye iyo irengero rye yabaye igihararumbo arazerera aragenda kuko yasize bwiye Imana ngo ese ngo kumbwe ngo ngende ese ningenda abo tuzahura ntibazanyica. Imana yamubwira ngo niba kwica nabo babizagibwaho n'urubanza. Yego Ariko Kayini ashobora kuba yaraguye ku gasi yarewe n'ibikoko kuko yagize ishyari iryo ko guhemukira muri umuna we ngo nuko ngo ashimwa ngo na se ari we sakunda cyane n'ibindi n'ibindi. Ariko Kayini ntituzi imipfire ye ntituzi imikirire ye ntituyizi. Navuga ngo rero Kiramani tumugarukeho. Yego N'iminsi dukinanye n'ukuntu abana n'abakinnyi n'ukuntu yanyakiriye ndetse n'abo bamaze iminsi bakorana n'ahari uko bamuvuga n'uko ateye niyo muganira n'imfura. Ni umwana mwiza cyane kuko namuha amanota ya mbere kuko ari wanyakiriye maze igihe kirekire mparitse kandi abandi bambona bananzi bumva ngo Diaro yarapoteye. Ariko navuga bati nka Diaro wakinnye amarira y'urukundo akayakina neza yakunzwe cyane mu Rwanda no muri Afrika n'isi yose. Nka Diaro abahe Yego imyaka yashize ari myinshi abari abasore bombi ari Papa Sava ari bamenya tutanahura. Ndibuka ko hari ahantu tweze guhurira Isororo twagiye gushyingura umwana wa Mama Niki. Twahuzaga amaso bakareba no hasi turi muri iryo tabaro. Twahuza amaso gutya bakareba hasi bakavuga ati buriya Diaro arashaka kutwaka akazi. Ntawe bayibwiye ariko genera basomagamo. Nanjye niha agaciro mbona twakubitana amaso bakareba hasi nka batanyifuza. Hari undi muntu ugira impuhwe hari undi muntu urimo ubumuntu bari kuvuga ati yo Diaro disi twabuze sibyo bakaza kunsuhuza.
nk'umuntu mukuru wababanjirije nk'umuntu w'umusitari wakiniye filime neza nkaziryoshya uzi ko abanyarwanda twigishijwe umuco kuramutsa abaturuta tukabacira bugufi uwo muco munabugumane abantu bakiri bato muri ingimbi muri abasore nimuhura n'abantu babaruta mujye mubakiriza yombi mabasuhuze bahe icyubahiro yenda icyo kubaha ikihorere ariko umuha icyubahiro yuko ari umuntu mukuru abagikwiye rwose ariko jyaho bagabo aho bari bahagaze bidemaritse ari kumwe n'abandi bakire nabakubitaga amaso bakareba hasi yego nanjye ntabwo najya kwishura muri bariya abantu mbona batanshaka ngo njye kubasuhuza njye kwihoma yenda babonye ko nanabanukira yenda iki gihe no nari mfite n'agakrize gakomeye hari muri izo manza rwagati yego nihagararaho ariko burya imana isubiriza igihe ushobora kumara iminsi mu gashomero ukagira ngo yarakwibagiwe ariko ntiba yarakwibagiwe isubiriza mu kwiheba ibi bifite abandi ari hasubiriza igira ngo inarebe kuyivumburaho ngo yitotombeho yego ariko njye nakomeje gukomera ku Mana n'uyu munsi wa none ndasenga ariko ndakubwiye ngo uyu munsi wa none ndiho ndamamara kira Mana riharanyamamaza n'uyu munsi wa none ushobora kubona umuterankunga akambwira ati Diaro ni igicyubura ngo wikorere utwawe yego abo bantu beza babaho ariyo mpamvu nza gutangana nimero za telefone akambwira ati we nyandikira icyubura ni kamera zingahe ni mashini zingahe ni megafone ngizi zingahe cyangwa se birasaba iki ngo dukorane mushoremo giremo imigabane abandi imbati bakorana na Papa Sava n'uwamamagara ati dukorane je mfite ibintu byinshi mfite inkuru nyinshi mfite ibitabo nanditse birarunze naza tugakorana kandi tugakorana neza kandi isoko mpuzamahanga rya tubi nawe rita amafaranga yo koza ibintu byiza bishimisha isi yose irabireba yego n'ubu uyu munsi wa none bajya bampamagara bari hanze muri Canada Budage kahamagara bavuga ati komera aho nagire kwa Kiramana tikomera twari twarakubuze muzehe twari tuzi ko wanapfuye kibaho bakamamagara tukavuga bari bazi ko wapfuye none se abantu bavuga ati tumaze imyaka igera mu 10 mu gihe wari wibereye ku kamoto uri kugenda ugasukuma gake gake hambwiye ati rwose komera no wambwiye ngo azana ishaka ukuntu ngo nzajya waho mu Budage ngo n'umudogiteri wajye gutangaho ibitaramo n'ibiki byose ubu ndategereje yenda birashoboka cyangwa ntibishoboka yego ariko icyo nababwira abantu uwashaka gukorana nanjye ibintu bya filime nyarwanda zikaryoha ndahari twakorana akazana amafaranga n'ibikoresho nkaza nkamwandikira filime nkamukinira filime cyane ikurikirwa vuba cyane natwe tukabona amafaranga uko bariya bose twariho tuvuga bayabonye yego ni tugarutsemo gatoya nk'inyuma ni iyihe sene wigeze wakina ubwo n'utubazo tuba tugiye dutandukanye banateguye hano mba ngomba kuza kugenda nkubaza ni nk'iyihe sene wigeze ukina muri filime ukumva ko ikugoye ukavuga iti sene rwose irangoye cyane iyo filime yariye ni filime nyine y'amarira y'urukundo yego ziriya sene nakinaga ndi umusazi zarangoraga cyane uri umusazi yego uriya mugore yaransajije kurabizi mu ngo nyinshi burya umugabo ashobora kuba umusazi cyangwa umugore akaba umusazi yego kuko mu rugo burya shitani ikikora ishaka ukuntu ikora mwoye guhuza yego nubwo mwamusenga Imana ikabijyamo ikabivurunga iyo mwikomeje mugasenga Imana mugakomera hari ibigerageza bikanga ariko benshi bakunze kuba ari abasazi umwe akaba umusazi cyangwa bagasara bose kuko shitani ntijya yishimira ingo ngo zubake zimere neza nkuko yansenye nanjye uyu munsi wa none nkaba ntarubongera nkaba ndi nk'umusore kandi nshaje nkuze nuvuga ngo rero filime ya Fisene yanyohe iriya yo mu marira y'urukundo ndi umusazi muri bukasene mutoni yansanze ku mugezi nagiye kuvoma ngatinda murayibuka aho yaje agasanga ndi ku mugezi nkikanga nkashoka mu mazi kuvoma ariko akampamagara naza agahita mvika mu mazi akansomesha nturi abajya bayireba mwabonye ko anyinika n'amazi akadudubiza ndiho nsoma nturi gusoma nkeri nasomye nkeri hariya nahasomeye byibura nka litiro 3 z'amazi
niko byagenze. warazinyweye koko kandi iyo ushaka gukina filime ngo iryohe ukora ibintu byanyabyo. Iyo utabikoze nyabyo kandi by'iki gihe bari gukoresha za AI wapi rwose. Jewe naho nayobora filime nk'uwanyifuza ngo dukorane twakora inkuru ya nyayo yabayeho tukayivangamo n'ibindi biryoshye by'ubuki ariko inkuru ibayeho kandi tukayikina nyabyo nk'uko biba hanze. Mwabonye nka scene nakoze mu gice cya mbere mu marira y'urukundo nkubita Fabiola mubuza gukundana na Manzi. Nagiye muri mood mbura icyo mukubita nikura umukandara. Ntabwo muri script ntabwo twe twanditse ko nzikura umukandara nkababaza Fabiola kuri. Ariko nagiye muri mood nikura umukandara ndamushyushya byo kumushyushya. Kuko twarangije n'iriya scene umwana ryahari yararira. Mutashwanye namubabaje. Yego. Namukubise uruhu rw'umukandara n'ifite umukandara w'uruhu. Twarangije scene ararira musaba imbabazi arambabarira kuko twari muri filime kandi iyo filime yari inkuru ye. Buri girya nkuru ya Fabiola yari ya Fabiola. Yego. Byagera kwa Mutoni ndi umusazi ko Mutoni yamfashe nabi bikajya iwanjye mu rugo nk'ibyo nababwiye by'ukuntu twabanye nabi n'umugore. Ndongera rero mbabazwa n'indi scene yankubuje imyeyo naraboze naranutse muri bukansukaho amazi nambaye ubusa ankubuza imyeyo n'ahandi yigeze ko nyikoreza inguri iz'insina n'uburyo nabaga nambaye n'uburyo nabaga nsa. Kiriya cyabaga ari icyondo bansize mfashe uruhu rwanjye rwiza navuye muhira nkarabije nogeje nasize dufashe ibyondo ibitaka bisanzwe turaronze muratobatobye nkarabye cya cyondo cy'ikiziba. No kuvuga ngo ushobora kuhandurira mikorobe kuko umubiri wacu ugira indwara. Ari nako imyenge ishobora kwandura indwara kubera ya myenge. Ariko naremeraga nkabikora nkababara iya scene z'ubusazi mu marira y'urukundo yaramvuni. Ariko uyu munsi ndashimishwa na scene ndibona nkina na Nyirankotsa kwa Kiramani. Turakina na Nyirankotsa ari umugore wanjye dusa n'abadashobokanye neza ariko ugasanga ibyo dukora biryoheye abantu kuko Nyirankotsa uyu munsi wa none ari haranyubaha ariko akasuzugura akanga umwana wanjye ari we Nshimiye Imana ari we Kiramani. Ariko nkagerageza kudefanda umwana wanjye nubwo Nyirankotsa atabikozwa ariko bizakunda yenda yemera umwana tubahana amahoro. Niyo ndiho nkina uyu munsi indyoye muri Kiramani Empire murazisangamo zose mukurikire Kiramani kuko ni umuntu w'umugabo. Yego. Ni iki kintu kigeze kukuvugwaho uri muri sinema nyarwanda cyangwa se wowe uri umukinnyi wa filime ariko kikakugiraho ingaruka mbi mu muryango kikavugwa kuri wowe uri gukina ariko umuryango wawe cyangwa se famiye yawe niba mwari mukiri kumwe ntibyakire neza cyangwa se atari no kuri famiye sosiyete muri rusange? Ahantu nakiye ahantu sosiyete muri navuga nko ku Banyarwanda kuko Abanyarwanda umuryango wanjye ntabwo wigeze ubabazwa nuko nkina filime. Bana nabyishimiraga cyane kuko nari umukristo nkabona aryamanaga n'umugore yenda ku gitanda kimwe nageragezaga kubasobanura ko tuba twambaye imyenda kandi ko imbere yacu haba hari kamera sound kimwe n'abandi bagiye gukina filime mu kanya babaga batureba uko dukina bakumva ko ntaryamanye n'uwo muntu mu buriri turi babiri. Ntabwo byigeraga bibatera ikibazo ahubwo mu muryango nyarwanda babikomojeho cyane mu makomantere bavuga ko impamvu nashwanye n'umugore ari ukubera ngo abagore beza baba muri filime dukinana ngo ubwo nibo nagiye kujya ndyamana nabo nsambana nabo noneho bigatuma nanga umugore twashakanye. Aho nibo bambeshyeye kuko ntabwo jewe nigeze nkina filime ndarikiye abagore. N'uyu munsi wa none nibana ndayifashe cyane kuko ndasenga kandi ntegereje ko Imana igihe kizagera ikantungira urutoki wo tuzashakana kuko kuva twatandukana n'uriya mugore kandi igihe nkunda kugira ikintu cy'amayerekwa
niyo mpano yanjye mu kirokore cyagenda umurokore Yego. ntimuzabone ngenda ngo mu gihenda kizo kandi nkunda Imana kandi Imana irankunda kuko imana amasezerano nkanayabona yego ninagaruka hano muri no studio uzanyibutse mbabwira amasezerano kuva jenoside ijya kuba Imana yampaye nzagenderaho Yego. kugeza jenoside irangiye kugeza n'uyu munsi wa none ni ukuvuga ngo rero umuryango nyarwanda niwe wangizeho ikibazo bumva ko gushwana n'umugore ari ukubera uburaya najyaga gukina filime bari abagore beza banza kuko aho bantumiye ngo nze gukina filime saa nyine banshakiye umugore nyine uzitwa umugore wanjye mwiza wakirwa nk'umwana ufite ibiro w'inzobe utukura mwiza icyo gihe rero abantu ntabwo bumva ko uwo mugore twakinanye baba ari abagore bafite abagabo yego mu rugo baba baje ku kazi ntabwo dukinana ibyo mu muryango ariko ntidukinana ngo niturangiza gukina cyangwa se aho turiho dukinira ku buriri muzitegereze murebe ko abagore dukinana mu burira sinshaka kumutinyuka ngo muhobere gutya mupfumbate kuko naba nteje satani umugabo we ashobora kuryama nkaryama tukaganira ibiganiro byo mu rugo turiho dutongana nk'uko nyine uyu munsi wa none abagabo n'abagore barara batongana cyangwa se twaba turiho twumvikana uburyo tugomba kubaho n'umuryango wacu n'abana bacu ariko tutegeranye kugira ngo tutateza satani wa mugabo wasigaye mu rugo ni ukuvuga ngo rero abandi rero bafite satani bahita bumva ko kuri ubwo buriri twahasambaniye bakumva se imba tutahasambaniye tumara kurangiza filimi mu mugoroba dutashye tugaca mu mageto n'ibindi ariko si uko biri benshi rero mwakunze kuvuga ko jyewe ndi kirara si benshi nako ni bake ariko ari nayo mpamvu yenda nashenye ariko siyo mpamvu kuko n'uwo mugore twatandukanye uyu munsi wa none agiye nk'umukuri kuko ndibuka tuburana no ku murenge bijya gutangira ngo bijye mu nkiko yego gitifu w'umurenge yaramubajije w'umurenge wa Rugarika abaza tese ko twabonye bumfite kuba abana baje kudutangira ubuhamya bose bantangira ubuhamya bwiza yego abana bawe rwose nyuma nubwo baje kunyigeuka kubera iyo myuka yose baboherereje kubera ibyo bagiye bashyirwamo yego ariko na gitifu w'umurenge yaramubajije ati ko abana bawe bahaje twabaje abana bawe barakwanga bose iryo jambo yarabivuze yego barakwanga bose bavuze ko papa wabo ari wowe wagowe yego baramubwira ati none se ko twabonye abana banyu ari beza Diaro ntabwo ahahira urugo atararuhahira arabwira ati icya kabiri Diaro anywa inzoga akaza yasinze akagukubita cyangwa mukarwana mukagirana intonganya kuko Diaro yasinze ati nta nzoga arangira aramubaza icya gatatu abajije abana banjye icya gatatu kiriho kirancika yenda ndakibuka abaje no guhahira urugo Diaro ntahahira urugo ko twabonye abana banyu basa neza yabaje bitatu guhahira urugo baza n'icya gatatu kindi nari nibagiwe ati se Diaro akunda abagore ku buryo hari abagore bajya bazana abana cyangwa batwite baje kwaka indezo ati ibyo ntabyo nzi kandi koko muri iyo myaka yose uretse inyuma naje mbonye abana bamaze kunyanga burundu niburira inama nibaza ukuntu nzashyinguranwa amakara niko bavuga naje kwibyarira akana ubu ndagafite gafite imyaka 8 kiruka mu wa kabiri turabana nako tubana mu rugo yego ariko ibyo byose gitifu yarabandi ati hari abajyaza kukwaka indezo ngo tumenye ko yagutaye ari ati ntabi gitifu aramubwira ati none se nka Diaro yakunanije iki ibyo bibazo bitatari byo duhorana hano mu murenge ibyo bibazo atabigenderamo Diaro yakunanije ikiko avuga ati ngwino usinye hano arasinya ati nimutandukane muzakizwa n'inkiko akuya muzicane igiwanyu na Diaro asigare mu icumbi ryiwe yego uyu munsi se hari umukinnyi wa filime ushobora kuba wifuza gukinana nawe muri seni ijya wumva nyine mushobora kuba mutarakinanye cyangwa se mwarakinanye ariko n'uyu munsi ukaba wifuza ko uwo muntu nyine mukinana seni ukumva birakuryoheye rwose ukumva bimeze neza
n'uwuhe mukinnyi ubwo nyine ni uwo ukumukubaza mukinnyi naramubonye numvaga nifuza gukinana nawe nifuza gukinana na Bijiyo Bijya twarakinanye nkifuzaga gukinana na Kiramani n'abakobwa babiri yego n'umudamu umwe abakobwa babiri umwe witwa Miki yego undi yitwa Ndera Amamora oya ubwo Miki nyine ni mama Amora yego n'uriya wundi w'inzobe Nyambo yego n'uriya mugore ukina kwa Kiramani witwa Ndera Peri sinzi amazina bamwita mama nde w'inzobe tuyobora no muri filime avindimwe n'umuhungu twasiganwaga hamwe mu magare witwa Mr Bean wakoraga kuri Radio DC yego bavindimwe bazamura muri iyi minsi muri filime turo dukinana akina afite agataro ari umuzunguzayi yego abo rero nibo nifuza gukinana nabo uyu munsi turo turakinana ariko nyinanye na Papa Sava ubutaha cyangwa bamenya yego tugahura kimwe na Ndimbati na Tukote byaba ari amata abyaye amavuta ntabwo byabitwaye ariko bo nifuzaga cyane nabo abo bagabo babiri Papa Kiramani na Bijiyo Bijya yego nabo bagore Nyambo na Miki yego n'uwo mugore abo turakinana ubu turi muri groupe imwe ariko abakinuze ba Papa Sava baje nabo ntabakira nabo yego hari umuntu ushobora kwibaza ngo Diaro wari waragiye utaruhari ni iki gishyashya Diaro azaniye abanyarwanda kuko iby'uno munsi bitandukanye n'ibya kera sinzi niba aho byibuze utari kubona ko isi twari turimo ya mbere cyangwa se n'umunsi ku wundi urabona ko isi iri kugenda ihinduka isi iri kwirukanka cyane Diaro abantu bakunze cyane muri sinema mu myaka yashize ni icyo azaniye abanyarwanda se Diaro atandukaniye he na Diaro wa cyagihe na Diaro w'uno munsi Diaro wa cyagihe na Diaro w'umunsi ni bamwe ni Diaro ariko icyo ndura sinema nyarwanda kuko sinema nyarwanda uyu munsi ahigeze iri nko muri aranjoma mu rurimi rw'igifaransa uri kubona bari kwiranja rwose imba ari kuri 50 35 bariho bariyaranje oya si kuba ko nta kintu bari guha abanyarwanda ndetse n'abandi bantu bo ku isi yose babakurikirana nyine abantu bakeneye kureba bakeneye no kurangara yego biyibagiza yenda ibibazo bafite stress barabireba kuko ubwo bazabona igihe nka Diaro ndiho ndwana n'umugore ntibikwiye ariko bazabirangariraho sibyo hari nicyo bizabigisha ariko icyo nzanye noneho uyu munsi kandi ibyo barimo byinshi bishingiye kutagira script y'inkuru zabayeho benshi sinema zabo bariho barazikinira kuri tere hariya nanjye njya kukina no kugenda umuntu agahita yitereka kuri iki gisigaye tukina bimeze gutya na gutya byerekeranye na gutya na gutya yego ntubabona na script mu telefone yanditse ntubabona na script ku impapuro umurundo zingana gutya yego ukagenda kubwira ngo kina ibi ndetse waba n'umunyabwenge nkatwe dufite impano zo kwandika no guhanga ahubwo tuno reka tubikine gutya yego hagapfa kuzamo akanya kaba wakiremera ibyo ugiye gukina hakazamo akantu k'icyanga gake yego ariko ntabwo uyu munsi wa none abantu bariho bakina filimi z'inkuru zanditse baranga gushaka abantu hari abantu bafite impano zo kwandika yego hari n'abafite ibitabo byanditse baranga kugura cya kitabo kandi bamaze no kugira amafaranga ngo bagicamo bagisome barebe iyo nkuru uko imeze yego bazayikinishe yego bongeramo utuntu twabo tw'ikigihe turyohe ariko bakina inkuru yanditse yego niryo impamvu abantu bakundaga filime zacu n'uyu munsi bakivuga bati watugarurire amarira y'urukundo watugarurira intare y'ingore izabaga ari script zanditswe
yego ziteguye kuko intare y'ingore yanditswe n'uwitwa Apollinaire uriya w'inzira y'umusaraba. yego Amarira y'urukundo yandikwa na Fabiola. Byagera mu ruhande rw'iwacu igihe na Mutoni na Karimu na Saido na Rehema nanjye nkabyandika. yego Nandikaga bike ariko Fabiola akashwanyaguza filimi yose akandika ukagira umurundo. utwo mwongera Igihe nkagira utwo mwongereraho two mu rugo iwacu uko byinshi nabikinaga ari biriho bimbaho. yego Icyo nzanye rero ni uguhindura izo script zanyu mukinira kuri tere, mukina tontu mubonye Mutoni two gusetsa baraseka ariko bagategereza message bakayibura. yego uvuze ngo filime uyu munsi ziri kugenda batanga nta butumwa burimo Ntabwo cyakoze gusekaho baraseka ariko yego ubutumwa imba wanditse filime ukayita umuryango n'urugero uyise umuryango. yego Umuryango ni babandi bari muri ino nzu, ni babandi bo kwa papa wawe yenda umugabo washatse, ni babandi bari kwa sobukwe. yego Umuryango ni bakuru bawe, ni barumuna bawe b'umuryango. Fata igitabo wandike yego umuryango, utangire uvuge ku muryango koko, utangire so agucyaha gucocora kubaza impamvu umaze kumera ubwanwa nk'ubwo bwawe ufite. yego Umaze kugira imyaka 35. Urumva utagiye guca umuryango sha? Kinagutegereje ndakubura. Ntegereza ko ambwira ko ufite umukobwa mukundana mugusabire ko ntacyo wibwira. Nawe urongoresha ifite agatege unyere kumuza kurusha wambwa we. yego Koko muri babiri wowe naso umukobwa ngo uhinka script yatangiye. yego Genda ureba umukobwa wumva ukunze hariya kwa Murenzi ni hari abakobwa, hitamuze ngo uhinka hariya kwa Felician ni hari abakobwa beza bitonda. yego hariya wabuze mu mukobwa wazikumbwira uti kana Faravian cyangwa Francina barakukunda, nabonye nahutamo umwe ngo nanjye ngufashe yego amusora akamusubiza ati papa ibyo ari byose kubaka nabonye ari ibintu bisa n'ibigoye, nabanje kuba ndetse ngo ndebe icyo nakwigezaho yenda nkorera amafaranga cyane ko binagoye kuri iki gihe. Biranagoye kose wishaka kwishyira mu bintu byo kubaka gushaka umukora aka kanya. yego ntabikubwira se iyo umuntu umaze kugira imyaka 35 hafi 40 ese uzashaka umugore ufite imyaka 40 muzabyara Imana izawe kibahaye imbyaro kandi kuzashaka uwo munganya imyaka. Undi agasubiza atoya papa nyihanganira uyu mwaka cyangwa rwose ndakumva ko urumva ko ari ikintu kiri mu muryango ko urumva ko ari mu muryango watangiye muri mu mujyo rwose w'umuryango rwose mwaka utaha nk'ubyo mu kwa 8 impeshyi irangiye nzakuha igisubizo cy'uko nabonye umukobwa. uragira utituje ngarutse hari ibishyashya nzanye ariko se gukora script neza ikurikirana abayikurikiye filimi bakabona ko ari ibintu bisanzwe mu muryango detail kugeza ubwo etape pari etape kugera etape kugera ubwo wamusora zakora ubukwe imiryango gaterana ubukwe bukaba umugore wakabyara kana nk'amarira y'urukundo baravuga bati kubona Diaro yaratandukanye na Mutoni batabyaranye kuki bahagaruye amarira y'urukundo koko twereka kana ka Diaro na Mutoni nkuko Fabiola yaramaze kubyara. Ubwo rero ngaruye kugira ngo n'abashoboye bampamagara nkabagira inama y'uburyo bandika script, nkababwira igipande bakwandikamo script aho cyaba giherereye naho cyaganisha kujya nshobora kukubwira nk'ibintu 10 gusa ukahera wiyandikira na script. Cyase nkayikwandikira nkakugereza nko mu bice nko muri sene 15 kakubwira ngo ngaho ukomeza ujyaha ugaruka ugaruka kwandika script igenda izagere kuri final. Ni ikiro gihe nshaka ngarukanye abazemera tugakorana nzabigisha ubwo buryo bwo kwandika script nuko yakinwa bafashe kuyobora filimi ndabizi bafashe gukina filimi ndabizi filimi gisohoka ari umuranzi iryoheye abantu bakurikiye kuko hari ubibona akavuga ati shati biriya nibyo byambayeho rwose ariko tugatanga n'umuti
Yego. wa cya kintu avuze Wa ati cya kibazo. byambayeho Mm. cya kibazo tukazagishakira n'umuti uko yagikemura. tukubaka umuryango nyarwanda. Ubona se uyu munsi ubona sinema nyarwanda hari aho iri kuva, urabona hari n'aho iri kujya cyangwa iri mirindimuka? Ntabwo izarindimuka Mm. kuko abajyanama turahari Yego. kandi iranakuze yarazamutse rwose. Mm. ntabwo twapfobya ibyakozwe nubwo hari ibyo tunengamo, Yego. kandi twagize n'amahirwe tubona umuterankunga YouTube iriya soko mpuzamahanga ry'isi. Ni ryiza riratera ibyiza byose bakabikurikira, YouTube iraguhemba. Yego. ariko ndavuga ngo ntabwo sinema nyarwanda iri hirya habi, Mm. irajya heza, ahubwo hari ibyo dukwiriye gukosora. Mm. muri ibyo biriho bizamuka bijya heza, tubikosora nitumara kubinonosora neza. Filimi nyarwanda izakomeza ihinduke nk'umukindo cyangwa se nk'igiti kigabye amashami cy'inganzamarumbo. Umunyinya burya Yego. niwe uzamuka ari muto, ariko ukagenda ugaba amashami, abantu bakakoramo n'inama n'amatungo akugamamo. Hari akantu wari uvuze ati hari igikwiye guhinduka, wowe nkawe nibyo ngo nkikubaze kuko turi kumwe uyu munsi, nicyo ubona gikwiye guhinduka koko ubona kitari kugenda neza uyu munsi? Gikwiye guhinduka nuko abantu bakwiriye kwicara hasi bakandika script ni cya kintu n'ubundi bavuga. ni kimwe navugaga. Ikindi bagakinisha abakinnyi bafite impano, kuko imba ukinisha umukinnyi umunsi bikanga ukabona ntazi no kuvuga, wenda nuko ari mwene wanyu. Yego. cyangwa se nuko yagwaye amafaranga waze muri groupe yanyu, urihuritse ya filimi yawe, urica ya cano yawe. Umuntu yaraje akwereka ko afite impano yo gukina, aguhaye ibihumbi 200 kugira ngo abe muri ya groupe yikorera izina, urabyakiriye. Ariko byakiriye nta gipimo. Yego. Kinuze nta cyo kureba koko kwibyajema bishoboye, nta gipimo cy'impano afite. Baramwemereje uzamushyira hari imbere ya kamera kine, no kuvuga bimunanire, yatanga ibimenyetso mu gihe kidakwiriye. Yego. Usanga abantu bavuga turi kureba ntabyazi ntabimubonemo, nakomeza 2-3 akina gutyo biza, kuko burya impano bazagucikaho n'abantu. Impano ziri kwinshi. N'uyu munsi hano dufite abakinnyi bakina filime kandi ari amakomedi, akajya muri filime kandi ari umukomedi. Filime iguhiriye gutandukana na komedi. Filime ikwiye gutandukanwa na komedi. Simvuze ko muri filime utashyiramo akantu gasetsa abantu, ariko kabasetse bw'ijambo gisima risize amavuta kubisano kajya abantu bavuga bati baseke. Ariko utaje wikoreye ihene yenda ihebeba cyangwa yicaye hejuru wayigize ifarasi, ni urugero. Ariko komedi kuri kuba komedi, yenda muri filime hakazamo agakomedi duke, content duke dusetsa abantu duke, ariko akaba ari filime. Yego. Imba ari komedi ikora cona ebyiri, imwe biya komedi indi biya filime. Nk'ubukiramani afite cano za komedi. Yego. Akinishamo babijiyo bija. Yego. Abansabi n'abantuzi. Biriya wundi ari big mind banza ari yicaho Mitsutsu. Yego. Ya Mitsutsu naho burya ni umukomedi mwiza. Komedi mwiza ufite n'isura y'ubukomedi. Yego, ndanamwemera cyane. Uzarebe Mitsutsu. Yesi ndakinana nawe, ariko yambwiye ko azankinisha. Mitsutsu burya n'umukomedi wakozwe n'Imana burya. Uzitegereza urega umuntu ajya no mukina ubona ko igikwiriye. Oya ni umuhanga Mitsutsu muri komedi no mu kuvugana no kumureba kuri ntuze hariya usanga ari umukomedi. Uzitegereza baba komediye b'Iburayi babakoze nk'inzama. Umukomedi ni wa muntu ugomba kureba ukimubona ugahita useka imubereye. Uwo ugahita useka ubundi. Uwo ni we bari umukomedi. Nk'abakomedi sinjya mu bintu byinshi cyane kuko nkunda kujya mu byo nkinamo. Ariko abakomediye benshi maze kwitegereza. Ubundi abakomediye yewe nemera mu Rwanda. Nemera bijyo bijyana na Mitsutsu. Sabe ntabwo mwemera? Sabe ntabwo mwemera nk'umukomediye. Mwemera nk'umukinnyi wa filime? Buriya Sabe yagomba kuba umukinnyi wa filime, akaba umuyobozi, akaba fande,
akaba umuyobozi kitivu nako meya w'akarere akaba umuyobozi w'intara runaka yego mu gisirikare akaba kapiteni sibyo mu rugo akaba umukuru w'umuryango wimbitse uvuga ijambo rikahabwa agaciro ariko sabe ntabwo giye namukrasa mu komedi yego tugana ku musozo no ubuhe butumwa ugenera abakunzi bawe cyangwa se abafana bawe muri rusange ubutumwa bagenera ntuguma bakankurikira muri filime ndiho nyina muri iyi minsi bagakanda subscribe share na comment sibyo yego kuko icyo gihe babateye inkunga databuja unkoresha kugira ngo azabone agafaranga azaba mpemba ikindi ni ukuguma kumufana ntiwagira inkunga kayintera yego ikindi ni uko mpari nka kera mukimbona urabona ndi umusaza w'imyaka 58 ndacyakomeye ndacyabasha guhangana n'umurimo nkawukora nkawera saa 12 nkabwira saa 12 za nimugoroba cyangwa saa moya ndahari rero tuje kubakinira amafilimi nyarwanda imwe nababwira gushaka kuntumira nkaza nkamukinira nzaza yego ushaka ko twaza namufasha tugakora team cyangwa cano izakurikirwa n'abantu benshi ndahari mfite ibyo nanditse mfite n'ibyo nakina byinshi yego icyo mbasaba no kumba hafi no washaka kuntera inkunga yantera inkunga nanjye nkazamuka nk'abandi kuko mfite impano murabizi ahubwo mbaye nimero oya biremewe rwose cyane nabaha nimero ese ko ngomba no kuyipiningaho nanga rwose ndi buze kubirimo ariko nanayivuge no mu kiganiro kuvuga ngo iyo nimero yanjye rero yaba ari 078 14 15 105 ubu mfite MTN gusa kuri ya telefone big piece ijyamo simcard imwe ni 078 14 15 105 hari indi nenda gushyiraho muri iminsi ya Tigo narayiparitse ni 07 2 5 9 86 yego ni izo ngizo rwose mukamagara nkaza tukavugana tukaganira nkabungura ibitekerezo cyangwa se mu biganiro nk'ibi najemo nkaza nk'abakorera ibiganiro byiza mfite ubuhamya bwavamwe ibiganiro nshobora kuvuga amasaha inzu y'ibitabo nshobora kubivuga amasaha 12 uko hakibaho ibiterane muri ADPR bajyaga bampamagara batanga ubuhamya guhera saa moya z'ijoro kugeza saa 8 yego nubuhe butumwa ugenera umwana ukiri muto yakora iki kiganiro ariko wifuza kwinjira muri sinema nyarwanda ubundi butumwa nabagenera aba bana bashaka kuza muri sinema nyarwanda yego umwana we nabanze yumvemo uko yabishobora kuko nanjye nabirebeye kuri wa bebe police ubwo rero no uvuga ngo umwana umva yabishobora n'abana mu kagurupe k'iwabo nka kuri ababyeyi cyangwa bakora umugoroba w'ababyeyi sinzi uko babyita n'abana bakorera utugurupe hari amatelefone bakakora agafilime k'agakomedi se cyangwa agafilime gasanzwe bakirema nk'abantu bakuru hakabamo umugabo n'umugore akaba utwana twabo bakiga kwikinisha filime umwanya batarabona umuterankunga waba sportinga kugira ngo babone aho bakinira bamaze kuba bakuru yego nabo bakabyiga bakabaho umwe akitwa Kanyombya umwe akitwa Diaro bakakora utugurupe tw'amafilime yabo bakadufata kuri telefone nubwo batureba nk'iminsi 3 bakadusiba bagashyiraho tundi ariko icyo gihe baba bari mu myitozo kandi hari n'ababasha gukoramo no ducano natwe tukatubona tukabona uriya mwana yashobora gukina kuko n'abana turabakenera impano iva hasi nk'uwo mwana ukaba namuvugira ngo Akiramani akaba yaza akagira nk'udusena yazajya mukoresha kuko hari nka filimi twakinagamo irimo akana kitwa Bwenge ngira ngo nka Bwenge mwaramubonye amaze kubaga 10 n'akangavu distance gafite kagahanga gafite nk'imyaka nka 11 ariko wabonye ko Bwenge ari umuhanga cyane nubwo rero abana namwe mutangire mwigira kuri Bwenge bikorera utukino twanyu gutyo muzakura muzi icyo gukora kandi natwe tuzatubabona tuzatuba presenta
ku babosi bacu hari igihe twazatubakiramo akazi mugakura muri abakinnyi ba filime. yego ikindi nahisorezaho ndabizi benshi mwapinze yuko ntakizwa ntari umurokore, kuko abatubona tukina amafilimi bazi ngo tudashobora gukunda Imana ngo dukorere Imana. Abakinnyi b'amafilimi ntabwo ari abakinnyi ba Satani, ntabwo ari abadayimoni, nabo harimo abasenga Imana kandi bakizwa. yego Nagira ngo mbabwire ko jye ubu ngubu ndakijwe, ndi no muri korali. Muzaze kuri mezo ahantu dusengera, hari igihe iruhande rw'ikibuga cy'umupira, umuhanda uva mu cyaha hafi ugabanya ikibuga cy'umupira na parisera y'urusengero rwitwa Seira. yego Dusenga kuwa kabiri mu masengesho kuva saa 2 kugera saa 9, tugasenga no ku cyumweru amateraniro abiri, guhera saa 2 kugera saa 4 n'igice, iteraniro rya mbere riba rirangiye, no guhera saa 5 kugera saa 7 n'igice. Turasenga tugafashwa, Imana ikora imirimo n'ibitangaza, abarwayi barakira. Muze musenge, murebe na Diara hasengera, murebe n'agakiza ke, murebe n'ukuntu aririmba. Ni muze muri urwo rusengero rwitwa Seira. Ubwo uhayobewe wamamagara kuri ya nimero 078 14 15 105. Muze dukorera Imana, tukine filimi kandi dukorera n'Imana. Reka nkushimire kandi nkubwire ngo ni iby'agaciro kuba witabiriye ubutumire bwacu. Ibiganiro byacu mbabwire ngo nakagaruka kandi ahangaha n'ikindi gihe uzagushaka. Ndabashimiye cyane nanjye. Ndabashimiye kuko iyo nabonye umuntu yawantumiye mbona ko ari umufana wanjye, ko ari umukunzi wanjye. N'ubutaha isi iki kiganiro gusa ngarukiyeho, n'ubutaha nzajya mbaha ibiganiro byiza, mfite ubuhamya bwinshi, mfite inkuru nyinshi navugaho ntayigeze mvugaha. Nzaza n'ubutaha tukomeze tubasusurutse, mukurikire Diaro mwari mwarabuze. Yego wakoze cyane. Murakoze namwe.